Nse neza muri Urakeye, Mozambique. urakeye. Uriya mwana w'umutwe buriya ajya vuguvuga. Buriya bari kugenda Agenda ashakisha. ashakisha. Yes, mu Yes. minota rero mike mike ishoboka ngo uhaye ikaze muri Morning Live. Noneho ukanatubwira weekend byagenze bite? Yes, urakoze Ibintu twitega ni cyane. Ni iminota ibintu mike ariko entertainment. katuyikoreshe uko ingana. Muri weekend entertainment byari bimeze neza nk'uko bisanzwe. Nta bitaramo byabaye. Tubimenyereye ahubwo ni amakuru aba agiye atandukanye. Y'ibyamamare bigiye bitandukanye muri weekend Clarisse Karasira babateye ivi bagira batya bamwambika impeta finally ewana finally byabaye noneho ikintu cyatunguranye uyu mutip wamwambitse impeta ntabwo yari asanzwe azwi nk'umukunzi we yes uyu mutip ubundi yamenyekanye bwa mbere mu bikorwa byo gutegura igitaramo Clarisse yari agiye gukora mu biswa igitaramo yari arimo gutegura kikaza guhagarikwa kubera imyanzuro ijyanye no kwirinda COVID. Yes, uyu mutipe rero nibwo bwa mbere abantu bari bamubonye ariko tumubona nyine nka manager nk'umuntu ufasha Clarisse. So ntabwo mwari muzi ibindi biri inyuma? Nta muntu wari uzi ibindi bintu biri inyuma. Kumbe gufasha umuntu urabona aho ngaho kuri iyo foto ku ruhande abanza Mani Martin Clarisse Karasira uriya mukobwa uri hagati abafasha afite kampani bamamariza Clarisse ya Karasira yamamariza n'uriya mutipe ikora amadekorasiyo yes n'uwo mutipe manager ku ruhande aha ngaho bari bamaze gukora press conference bavuga kuri iki gitaramo bari barimo barategura nta muntu rero watekerezaga ibyo byo gukunda cyane ko Karasira ntabivugaho yigeze anabivuga uyu mutipe rero ubusanzwe yibera muri Amerika ni umunyarwanda ariko usanzwe uba muri Amerika ariko amaze iminsi inaha ama mu bikorwa byo kumaniginga Clarisse none byarangiye umutipe ateye ivi aravuga ati ntiwamenya ukuntu abantu bazagufatira umuntu usiga umushinganishije usiga umushinganishije urabona hari imodoka Clarisse amaze iminsi agendamo nayo ni uyu mutipe wari wayimuhaye amashiramini ukubanza gukora ikofi kugira ngo investisa ntabwo bari ibintu byo kuvuga gutya waya waya gusa wewe iyo ukunda umuntu ntacyo utamukorera cyo kidafite ubushobozi yes so nuko byifashe rero reka twitegereze nyine turebe uko ibindi birori bizagenda ariko twizere ko na nyuma yuko bazaba babanye atazahagarika umuziki nk'uko twagiye tubibona ku bandi bahanzi benshi bagiye batanga Clarisse yareka umuziki just like that cyane ko na manager wamusupporting ariko iyo bibaye urugo urugo ntabwo rubuze umuntu kuririmba trust me ntabwo bimubuza ariko imbaraga yakoreshaga ntabwo arizo zikomeza n'ahantu bihuriye ntabwo ihuriye urugero rwa hafi okay niba Clarisse Karasira ari umunyamuziki ukomeye nk'uko tubyizera kandi tubizi Jennifer afite abana bangahe no reka nkwereke wijya kure ko bariya ntabwo twabigirana kuko ahubwo tubanze turebere hano hafi ku bari hafi yacu turebe kuri Knowless turebe ntabwo yawuretse ariko imbaraga yakoreshaga zaragabanutse aho twazana indi debate yo kuvuga ngo ese kuko wakundaga umuziki cyane cyangwa wukundaga gakeya no ahubwo ni inshingano ziba ziyongera ntabwo inshingano z'urugo zibuze umuntu kuririmba cyane yuko adasohora indirimbo umunsi ku wundi basohora indirimbo kangahe mu mwaka kangahe umuntu ashobora gusohora indirimbo imwe mu mwaka umwana yaba agize amezi 12 yaba amwitayeho afite management uyu nguyu uwo nguwo wari uvuze ubundi afite label nta kibazo yagira kwandika si ikibazo kuririmba si ikibazo si n'amafaranga yabuze reka ntabwo akunda umuziki reka tubitege amaso tuzabigarukaho neza dufite umwanya ntabwo yawureka mama humura kuko dufite umwanya turebe tunonosore neza hanyuma tuve kuri Clarisse Karasira reka tugiye kuri Bruce Melody urabona indirimbo yitwa Ikinyafu niyo aherutse gushyira hanze mbere y'uko umwaka urangira niba ntibeshye hari ibintu byinshi rero abantu batamenye kuri iyi ndirimbo nk'ibiki iyi ndirimbo hari umusore wari uyirimo witwa Juno Kizigenza arimo mu ndirimbo yagombaga kuzamo kuko n'uwo ngo n'igitero cye cyari gihari ariko baragikase yari featuring abantu babiri ni ukuvuga ngo Bruce Melody urabizi ko afite label yitwa Igitangaza yego iyi label yari yashinyishijemo uyu mutipe Juno Kizigenza n'uriya Kenny Sol bayikoranye rero iyi kinyafu bose bagombaga kuyizamo yego Melody agakorana na bariya batipe babiri yego ariko bitewe n'ibintu
igitero cy'uyu musore cyari kirimo yego mfite amakuru yuko cyari igishegu 102 ku ijana bituma Bruce Melody agira ubwo bakajya bituma ahabwa ati ha abanyarwanda ntabwo ngiye kongera gusubira igitero agikura niyo mpamvu nyamukuru cyangwa bagiranye bisa noneho no kugikuramo hari n'izindi mpamvu hari n'ibindi bintu batari kumvikanaho neza bivuga ko uyu mtipe Juno afite undi mu manager ku ruhande umufasha bituma rero amasezerano yes bituma nubu ariko normalement nubundi uburyo bari barasinyanye mu gitangaza ntabwo ari amasezerano avuga akomere udagomba kujya mwishyurira studio audio video ngo ibiki no rero urumva Juno we nk'umuntu w'umuntu ufite inyota yo kuzamuka unafite n'impano afite undi muntu ku ruhande umufasha rero ibyo ngibyo urumva ntabwo management ebyiri kuzihuza ku muntu umwe ikibazo none Juno abantu muri nuza abantu mu gitangaza Juno bonde ni yari mu gitangaza akagira n'indi ku ruhande akagira ni agira kontrole biri mutese n'undi muntu umufasha ntabwo uyu ni manager uri ku ruhande umufasha byose ko tamasezerano akaba no mu gitangaza oh ya Juno ni wabyishye byose na ikibazo none ntaga ari lyrics ikibazo nuko ntago wahuza kontra ebyiri z'abantu babiri batandukanye ariko nubundi melody yagiye kumufata abizi okay avuga ati nubundi afite mfite undi muntu ku ruhande umpushinga arambwiye ati ntari bino bgahari nanye nshobora kongera muzane turahuruza imbaraga tuzizamure kuko ufite tan rero haje kuzama imbogamizi muri iminsi ntago bari kumvikana neza kuko ni ndirimbo uyu musore aherutse gusohora uranujya ku mbuga nkoranyambaga za Bruce Melody urasanga Melody ari postinze inshuro imwe yonyine urumva rero umwana uzanye muri lebo cyangwa wiyemeje kumanaginga ntabwo bimeze neza urumva no kuba baramukuye muri indirimbo ikinyafu nayo hari impamvu muri iminsi ndashaka Juno kizigenza dushaka tuzabiganiraho kwa gatanu nzaza tubafitiye amakuru ya nyayo yuzuye kuri kibazo yes impamvu niba ari na management ibiri ziri guhura bikanga ubwo nabyo nyine namenye ko ari buhitemo imwe yes reka dusoreze kuri iyi nkuru ya The Ben mu mpera z'icyumweru ku itariki 9 ubwo hari kuwa gatandatu ego kuwa gatandatu nibwo The Ben yari yagize isabukuru y'amavuko sinayo no mukwambere ari no mukwambere ndi muntu uvuka mukwambere Christophe eh barimo Christophe avuka rutarante zo kwambere nimba ntibe yes urumva yari yagize isabukuru y'amavuko mushitiwe cyangwa Pamela icyuma mu mitoma myinshi cyane cyamwifurije isabukuru y'amavuko noneho akandi kantu katumye tugaruka kuri The Ben na akantu abantu benshi batamenye kandi bitanoroshye guhita ubonera proof zihagije kubera ko ni ibintu biri kwa muganga ntabwo bemera gutanga amakuru y'umurwayi confidential z'umuza patient yes ariko amakuru ahari nuko The Ben akiva muri Tanzania yagize ikibazo cya corona aheruka Tanzania ryari duhera aheruka Tanzania mu mpera z'umwaka ushize ubwo bari bagiye muri shooting y'iriya ndirimbo yakoranye na Rema buri iriya ndirimbo bayishutinye muri Tanzania abo yes nibwo yari yajyanye na Pamela barana postinga abantu bahita babibona koko ba bantu bakundana nibwo mwabimenye urabyibuka nibwo twabiboneye ba posting rero igihe bavaga muri Tanzania yaje akazanye ariko yaje azanye ka covid gaciriritse ariko ntabwo yabaye akigera mu Rwanda urabiswe iyo ukinjira baragupima byanze bikunze bakimupima bahita babona ibimenyetso bahita bamujyana bahita banamutandukanya na Pamela direct okay Pamela we yahise asubira irebero dore ko muri iyi minsi basigaye banabana icyo kiroroshye nacyo yahise ajya irebero aho basanzwe baba uyu nguyu bahita bamujyana ajya kwitabwaho n'abaganga yagiye ni kanyinyi Watch a black. Yo wumve ko atari ibintu byoroshye byari byose. Yararembye we. Yahise ajyanwa ikanyinya. Kandi njye mbona The Ben ku ndwara z'ubuhumekero zamufata vuba. Urumva nyuma yo kuva ikanyinya yahise bamwitayeho abaganga niki agaruka muri mode.
none iyo hari etap ugeramo bakakubwira eske urakomeza urashaka gukomeza kwitabwaho uri hano mu bitaro cyangwa urajya mu rugo bajye bakwitaho uri mu rugo ahitamo kuba tashye ariko ntiyahita ntibamwemerera guhita ajya mu rugo icyo gihe ujya mu nzu ya wenyine ahita ajya muri hoteli ariyo onomo hano munsi hano hafi niho yarari niyi ni kugeza ejo bundi ku isabukuru y'amavuko nibwo yarahawe kwa hede gusoma yes nibwo yarakiri muri onomo ariko urumva ko nimba yarabashije kurenga iyo stage yes sha n'ukuntu covid buri kwica abantu muri no minsi anumurame azaramo nago babyoroshye urumva amakuru ya showbiz twari dufite yaranze iyi weekend yarayo ngayo koze cyane ngira ngo ubutaha wumvisha ko dufite warning nge nawe na Jire mu package Jeffrose ni njewe ubwo ni uzabyita urakoze cyane rero kumushimira umwanya uduhaye kandi cyumweru kizagende neza urakoze cyane ndaje mu kanya ndakuremera kandi ariko by the way n'abadukurikira abakozi ba BTN reka tubasabe mu mukurikira imbuga nkoranyambaga zacu kuko ibi bintu byose ibiganiro byose biba biriho cyane cyane rero kuri Facebook yacu ni BTN TV Rwanda usanga amakuru ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye cyane cyane no kuri YouTube channel yacu kuri YouTube BTN TV Rwanda aho n'usanga amakuru inkuru ku yindi yes na Twitter no kuri Twitter naho BTN TV Rwanda na Instagram ibiganiro bitandukanye na Instagram BTN TV 250 ubundi aho uri hose ukajya dukurikira bitagusabye ngo gucana televiziyo ngo banze ugere fata device yawe telefone yawe cyangwa se laptop yawe ukurikira imbuga nkoranyambaga zacu ko bigiye ahantu bigiye bitandukaniye cyangwa se uburyo aho ushaka aho wisanga ubundi umenye byinshi bitandukanye unatwandikire message utubwire uti ndashaka ko dukora ibi n'ibi ahantu hari amakuru ukeneye ko tugufasha cyangwa se ukeneye kutugira inama byose turabyakira yes reka rero dusoreza nga morning live gahunda ni ku munsi w'ejo tuzongera kwa gatanu kwa gatanu Jeff wakoze cyane nawe ugira umunsi mwiza.